Yeah, what's up, bantu banje? This is Santo Media, this is the source conversation. Yendi Santo nk'ibisanzwe, then agarutse kugira ngo mbagezeho amakuru ashyushye muri the source. Then inkuru yacu nyamukuru rero uyu munsi ni niyo nshuti ya Nick uzwi nka Killaman, cyangwa se uzwi nka Major bitewe na filime wamurebyemo. Then yakoze ubukwe na Sabdi Anakwa umuhoza Shemsa. Bamaranye imyaka 8. Then hari ibihe by'ingenzi byaranze ubukwe bwabo rero nibyo nkuzaniye murabizi ko mbagezaho utuntu tw'ubwenge gusa de ndaje mbabwire hari umuntu ukomeye cyane wabahaye impano ku munsi w'ubukwe bwabo. Ndabizi nawe uri kwibaza ngo ninde nange ikibazo nayo ndi kukibaza ariko nta gisubijwe n'uwo ndaje ngo namwe nibasubize. Then stay safe kandi ntujye kure ubundi ndaje turambure ikiganiro. Ndi Santo n'isanto. Yeah, welcome again. Yeah, this is the source. Yeah, nkuko nabasezeranyije rero ni umusore wacu niyo nshuti ya Nick uzwi nka Killaman. Nkuko mwayabonye ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zitandukanye, then yarasabye Anakwa umukobwa cyangwa se umumama kodere ko bari basanzwe babana witwa Umuhoza Shemsa. Yes, ni umuntu banyuranye mu buzima bwinshi butandukanye, tipa kubitwa ajya gukinira filime ubusa kwa nyakso deni n'ibindi bihe byinshi deni babinyuranyemo ariko ahanyine faranga rimaze kuboneka ariko nyine cya mbere n'urukundo kwibyo iyo riboneka Killaman yaramutaye cyangwa se umugore yaramutaye ntabwo twari kubona ibi bintu. So byatangiye dute rero? Yesu uyu muhango wabereye kuri Romantic Garden hari ku Gisozi ku bantu baturiye murahazi. Deni ni ukuvuga ngo niho basabiye abari naho biyakiriye. Noneho yanike mu gihe cyo gutanga impano deni yahamagaye nyabo ku nyirakuru amwibutsa ineza yamugiriye yo kumwihanganira agakina filime nubwo nta nyungu yakuragamo bigitangira. Yesi nibyo nabwiye hejuru kuko yarakinaga nyine kugira ngo yimenyekanishe tumubone nyine urumva nta mafaranga bari kumuha. Deni Killaman yagize ati mukecuru ndagushimira namaze imyaka irenga ibi nta mafaranga nkura mu gukina filime ariko waranyihanganiye. Yesi mukecuru yamwihanganiye cyane agombaga kujya kuvoma amazi nkakora imirimo yo mu rugo nk'umwuzukuru wawe nyamara warandetse njya gukina mpano urumva ariko abamere ukuntu baba badushakira ibyiza mana ariko umukecuru yamufashije kabisa. Yesi imyaka usigaje ku isi yose none wumva isezerano imyaka usigaje ku isi yose nzakwitaho nta kintu uzifuza mpari wawe nyine urumva ni neza agomba kumwitura mana. Then yasobanuye ko yajyaga gukina agataha nta giceri cy'ijana none akaba yarabashije kwitunga bikesha gukina filime. Yesi nibutse ko uyu musore agiye afite cyano zigera muri eshatu hari iriya tuzi twamenyeho icyo my heart twa Killaman Empire afite n'indi yitwa Big Mind ari yanyuzeho komedi iyo ni umugore we Shemsa yitwa The Kingdom. Then urumva rero itomaze kugafata then noneho muri ibyo biro rumve ukuntu byari birenga then symphony band iyo yacurangiye abaririmbyi bose abahanzi bose baririmbiye aho ngaho ushaka kwibaza ngo abahanzi ni abaherere bari bafite umuhanzi Okama Dani nanone ndetse na Ivan Man noneho umudije rero ni wa wundi DJ Brian niwe wari uri kuvangavanga ibintu by'umuziki. So icyo wamenya cyo Killaman yakoze uko ubereye ijisho kabisa ashyigikiwe n'abantu batandukanye harimo bamenya yesi bamenya muramuzi nawe ni umukomediye harimo mitutu wa mitutu nawe muramuzi akina muri Big Mind aha muhungu wacu Dr. Nsage aha twari dufitemo na Shafi Rabamisi Pikoro nawe yari ahari na Linda n'indi Aisha Nyambo Jessica ndetse n'abandi benshi cyane. Dani yahawe impano nyinshi zitandukanye aho nka The Message yamuhaye kontineri ya kado ahantu yireba gusa wagiraga ngo ni kontineri yena abantu benshi bamuhaye impano none imana iruta izindi cyane cyane umubyeyi we umukecuru we ariwe nyirakuru ewana cya mbere yamuhaye n'umugeni urumva nyine nk'umubyeyi washingiye umwana urumva yagombaga kugira n'utundi tuntu twinshi amurebera aho ngaho ewana yamuhaye impano nziza ishimishije. So ni Santo n'ibisanzwe rero stay safe stay tuned then ugumye kuri channel ubundi ndaje njye mugezaho ibintu byose then ciao.